Njya mbabwira nubwo nanga kumva, ninjye mitutu, hari na mitutu. Njya mbabwira nubwo mwanga kumva, ninjye mitutu, hari na mitutu. Mugabo wanjye waraye, mugabo wanjye waraye he? Iyi mbwa y'umugabo ra kanze, ndaje kudakubita imbwa byorora umusega. I don't want peace. I want problems always. God. Ubuzima buraryoha bikarushaho ifite ibigushimisha nako bisa kushimana na comedy nziza. Ewe data we, chéri wanjye we, wanyegeye, nyegera. Madamu wanjye ni igicucu rero, ntabwo anyura, ariko ndi kumva uri kunyegera neza we. Ayiwe, sha. Uri kumvura imvune zose maranye tu. Baba we, mfite umugore ni igicucu. Have mercy Niba upon us. Twagiye guhangana n'imbesire y'umugabo hano, keraga kiracyanasinziye. He, waraye he mugabo? Mugabo waraye he? Waraye he? Mugabo wanjye waraye? Wetin be this? Wetin be Ghana this? mazi Wetin be this? yaramushobora. Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my head, they go inside this place. Waraye he? Babi we pa. Ni hehe nyine se uri kubona ari he? Madamu, none se urahari? Madamu, none se urahari? Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwacu bariyahuye. Ni kwa nosi yapfa. Ii, kwani saa tisa uragiye gukora ikira? Aragabona nubwo uri n'umugore muzima. N'ubundi ndabizi, ibyo ntabwo twabitindaho. Ese uri kumenaho amazi nakoze? Henda cyasinziye, ndavuze ngo urumva mukabandi uriya mushiki uhari, ngaruke nsanga utagihari. Ari njye nawe, ninde wazanye undi? Waranzanye, ariko ntabwo bivuze ko utajya guhinga. Ibyo byo guhenganya nabinzaneho, maze iminsi 5 nahinga, undazi inyuma Maze iminsi y'urugo. 5, ndakubwiye ngo uyu munsi nudahinga uragwimuka. Ubu se ubu nibwo wibutse ko naraye hanze ra? Nako bisa kushimana na comedy nziza cyane n'ahandi uzisanga Makanyaga Empire niho tubera nawe nutagwe n'ibyishimo n'inyigisho nziza cyane Makanyaga Empire. Muzehe, ariko umva ugira utumera turyoha. Turiya nutwo ejo bundi se ntuzi ko umuhungu wanjye azabatirisha ka kana gatoya? Ariko ubundi ni ukugira tukajya no kureba uriya Kunywa niryo ryakugize gutyo. Mana we. Ibitekerezo byawe bijya ahubwo umva, nyaruka ugenda undebera uko bameze. Kwa Munyambo. Abana banjye babanye neza sha. Nyaruka ugenda undebera uko bameze. Reka ngereyo, ndaje ngo ndaza kukubwira. Ubanguke ujya gusyana turiya tumera. Nyaruka se, dore ko inda yawe ari izaguta ku gati. Sawa. Cyangwa Nze nkuzaniye isuka uriya mushiki wo mu kabande, ngaruke nsange wawusoje. Reba aho ngaho. Kanze ndaje nkuzanire isuka. Umukozi wanyu se? Ehe, kanze. Mfite umugore ni igicucu we, ndajya guhinga umushike noneho, ariko naragowe pe, uku ni ukugogwa. Yemwe, yemwe, yemwe. Yego ye. Mwiriwe, mwiriwe. Yego. Ayayaya, Munyambo. Amakuru? Ah, ni meza. Wadusuye? Ndabasuye, papa yarambwiye ngo nze ngusure, ngo imyaka myinshi utagira no mu rugo. Njugumira se ameze ate? Ah, ameze neza, ameze neza, ari aho twari turi ahari ariko se ubundi mwebwe ahubwo mwe? Twebwe se ni nka paradizo twebwe pe. Muhora mumeze neza n'umusaza? Duhora tumeze fresh. N'umusaza arambwiye ngo yageze hano ngasanga we na madamu mubanye mu mahoro neza. Uko abitekereza. Umva, tugiye no kubatirisha akana kacu. Se kutaza kwa papa wawe ngo udutumire umuhungu muvukana, kuko nta no kujya mbwira. Nshaka kuza. Unagira na telefone, nujya umpamagara. Guhamagara se? Ariko nzaguhamagara tu. Ese umugore wawe agiye hehera? Madamu wanjye se? Ngo madamu wanjye, bitewe n'ukuntu tumeranye neza, noneho ni nko muri Edeni. Hari akantu agiye kuzana hariya nyine, hari utuntu harimo mu gikari nyine. Wicaye, yaraje mu kanya. Tuganire, nari nanamukumbuye rega. Tube dutera habiri. Habiri ni imyaka myinshi. Imyaka myinshi. Ese ngo ize za 87 tudaherukana. Kera pe. Ni kera. Ariko se buriya wa musaza wari utuye munsi wo mu rugo aracyahaba? Nuza Gakuba se? Gakuba, yewe da, ntusibye yitabye Imana kera. Yewe, Imana imuhe iruhuko ridashira. Basigaye ahubwo nuza Ninde? wa wundi w'impande y'iwacu, Gakwisi. Gakwisi buriya rero nari muzi, yageze kujya kuvoma ariko ndakererwa. Ejo yari ari kunganira ukuntu wacaga iwe akaguha utuvoka, ngo none ntabwo ukijya kumusura. Ariko wasigaye ngo ashigisha n'ikigage, niko numvaga abantu yari bavuga. Imitobe yo tujye tukamininuza. Kubigenza ibipfunsi uhumura inkingi icyaka. Ariko uyu mugabo wanjye yarananiye tu amafaranga. Ewe, uyu ni Madamu yaje. N'uyu nguyu. Urabona ko afite n'agasuka buriya. Yaragiye guharura utwatsi se. Ibyo nciye no ku irembo nsanga hararaye, buriya nitwo aragiye guharura. Hararaye. Mwari mumeze mute se wowe n'umugabo wawe? Sha, twari tumeze neza. Ewana, ako wa mwana muto wawe nawe uharira. Aba yagiye gutembera. Mbese ukagira ngo nimubyiruye. Ah, turashaje. Ewana, ubwo nimwice waba wicana se, nkaba ndababwira ikintu umusaza yarantumyeho. Reka naba ahagaze na hariya, nta kibazo. Oya, ariko byaba byiza Oya, yicaye. yahagarara. Oya, niyicare mwegerane. Kuko amategeko ko aranjye n'ayawe. Nta kibazo. Ako buriya ndababwira ijambo ry'umusaza kuko ahagaze. Aya, nahagarare. Ubundi abagore bahoze bahagarara. Ah, ngo yegora. Okay, nta kibazo nyine. Umusaza arambwiye ngo nze ndebe ukuntu mumeze, munambwire ubundi mu buzima busanzwe mubayeho ubute. None ndahageze kuko nsanze mubaye mu mahoro pe. None tumeze neza. Oh, wanakwitahira. Ubu n'ibirayi bireze. Bireze. Ariko wasanze tutarakura ngo tugutekere nyine. Okay, nta kibazo, kangende mbwira umusaza ukuntu mumeze. Sawa Munyambo, rero kambe. Tucumurize Gakwisi. Sawa, nta kibazo. Sawa madamu Munyambo, sawa, kambe ngiyeye. Yego. Sawa sawa sawa, erwana. Sawa kabisa. Ndakubwiye ngo utabona. Noneho iki gisuku makanya kijyanye he? kukibanganya. Igisuku Ndakubwiye kijyanye. ngo akira. Ako uyu mugore mbone nawe wavuye ukajya kwiga warananiwe. mu kabande. Mu kabande. Mu kabande. Kose mu kabande Kandi utaha nawe. uhamaze, nutahamara ugumeyo. Hari amateke watetse se ubundi? Wayahashye se? Cyangwa ndi Mukamana ajya anekera. Ihute nyine, Mukamana yatetse icyo mvunika, ndabona hari ahijya mu kandi hahiye. Wangegera we. Iyi suka wazanye itanatwikiriye ubu ndayijyana he? Yijyana icyo kwikwikira, si uri umugabo? Yawe. Ako nta kibazo. Nta kibazo nyine, ihute. Komba nibereye muri tiku nyoko vutuka. Ihute nyine, ihute nembuye. Ewe, nta mugabo ukurimo. No, ye baba data we. Nk'uyu murimo ndawurangiza. Bashaka benshi. Uyu mugore adashaka wanananyiyicira pe. Muginga w'umugore amaye isuka ngo njye guhinga, ubuse ndabivamo. Ko kanyende ndatabataba. N'ubundi ni hahandi azaca uwambaye, ariko ndanashonje. Ayiwe data we. Kamenge uwo gatari ko mbone gutaha. Ako. Natashye. Munyambo, Munyambo. Sawa. Umeze bite se ko ndi kubona ubwanwa bwabaye icyatsi? Bwabaye icyatsi? Noneho nawe uracyadabagira. Mbese iyi suka uvuye? Uvuye guhinga. Uvuye Guhinga he? Subizi se shaka unaraye mu kabari kuri wa mugore. Ubwo madamu yakubwiye ngo iki? Ageze mu rugo ndara ku gikuta. Ariko ni inganzwa amaru. None amaye isuka mu gitondo Uzi ko nzi ko afite inshuti y'umugabo, none uri umugabo mbwa. Noneho nawe utangiye no kuntu. None se umugore? None se umugore yagutegeka? Umugore ari mu rugo ze. Umugore arashatse. Wanyumviye? Uri imbwa mwa, niyo mpamvu wicongesha n'inyuma. Rekera ububwa bwanjye, naho ubundi umugore arashatse. Jya unyumva. Kwicongesha inuma se kandi umugore Ndumiwe, waranje nyicongesha n'ubundi. Umugore wawe ari mu rugo, wewe uri mu murima uri guhinga, mani. None mbigenze ne? Ubwo tuzongera kugendana? Tutagendana se? Uwo muwere wallahi ntabwo tuzongera kugendana, genda genda patiri, ndabivuze. Ntabwo nakongera kugendana nawe, mani. Umugore asigaye mu rugo uhinge. None se mbigere? Kandi wasanga uragenda ukanateka. Aho guteka gusa ahubwo ariko wari uzi Amasaha yose ajyari. Uzi ko ndaza n'inyuma y'urugo. Akuraza inyuma y'urugo gute? Ubu ni gute tukivugana nimba twigendere mwa? Mwagiye mushyiramo imiyaga, mujye mushyiramo imiyaga. Eh, bisuko ufite umugore wawe gute? Umugore asigaye Buriya mu rugo. mfite n'imbaraga rero. Hinga aho turebe. Ntanayikuye, nayikuye, nayikuye. Noneho umenye rero umugabo da. Ndi umugabo. Nuko ugiye guteka ariko uri umugabo pe. Akaganda n'undi mugabo niwe uhinga agakura amasuka. Ni ukura amasuka, naho ubundi gari mwikomereza. Ntarimo imanyinya. Ubwo naho mu kabari tuboka se nawe tuboka ntacyo, twe turi kumwe. Do reba kiri, reba ngo kivuye guhinga igicucu. Twigendere mani. Reka twigendere w'igihwerahwere. Nakopisa kushimana na komedi nziza cyane n'ahandi uzisanga. Makanyaga Empire niho tubera nawe, nutagwe n'ibyishimo n'inyigisho nziza cyane. Makanyaga Empire. Ase mushiki wawe, uba utambwira amakuru y'abahungu bagutereta bimeze bite? Ese umuntu nsigaye neretana nawe uramuzi? Ubwo wasanga ari igipfayo. Soyi. N'ubu uri umukobwa mwiza uteretwa n'umuhungu w'imbwa, ntabwo nabyemera. Ubizi. Eh, Ntabwo ubizi, uzi ibyangwa bariho. Ubwo wasanga yambara bodaboda ngo Bodaboda bya se wapi, nta bya bodaboda. Abakobwa b'iki gihe musigaye mukunda abahungu ba fake fake. Ubwo se wowe utereta umukobwa umeze Zijyamo. ute? Wasanga ari icyondi. Uzi umukobwa nereta? Wasanga ari cya cyondi cya haruguru. Aho yanjye iwanjye atuye mu Kiyovu hariya i Nyamirambo. Ikiyaba kandi aho na wundi hari haruguru. Akareka ntabwo namwemera mwana. Utamwemera se hari umutima wabona muri Uriya se uriya nyine n'ibiraho, ariko uwo nkunda nyine ari mu Kiyovu. Kiyavu? Ngaho se uzamunyereka tu. Cya nzamukwereke, ntari nzamukwereka, nzamukwereka ntabwo. Ahubwo weho utanyereka abahungu bagutereka. Tonde gake, mukanyuraza ubibona. Urabanyereka se? Yagiye kuza kunsura kugira ngo uneme. Araza kugusura se? Araza Gusa kunsura. wamutegura ikira? Namuteguriye ntabwo ubizi, inkoko hafi aho. Aho nabonye nta kintu wahashye se wawe, nta kintu wazanye mu rugo. Utujeri habuze iki se? Ah, ikintu cyabuze da. Habuze iki se nyine, sibyo kwisuzuguza n'ibyo byose? Wisuzugura ubu wahashye. Rega ntabwo Mu rugo ko nta kintu ntabwo kirimo. ndi wo mu cyambere mani, ujya wemera. Mu rugo ko nta kintu kirimo se wabishyize? Ariko se ubugeni nabizaniye wowe wabimenya? Ariko nta wamenyaga, ariko ubwo watetse? Natetse, ahubwo nimufatiramo ntabwo. Ese ntabwo uraduha kandi? Uramenye. Eh, ngo nuko ngo biragenda bite? Nyine ahubwo tugende njye kubitegurira. Tujye mu rugo se? Tugende. Wahashye neza fresh? Uzi ibintu nahashye? Eh, ako wenda Ni kesi. Akatugende tugende wenda wakanda. Mada, watetse? Nizere ko byahiye. Ni amazi rero wasize uvomye. Nasize mvomye ko nagiye guhinga se. Wagiye guhinga, ariko ko nze nkuzanire injerekani ujye kuvoma. Aka kanakomera none. Gasa kuvoma. nakumiro, ujye kuvoma. Ubwo wari uri mu biki? Niriwe nicaye. Karuhubera inshinga. Wanzaniye iki? Mubwira ngo Niriwe Mukamana nicaye. arakuruta ukanseka. Aranduta nyine. Ntibyo byemera. Jewe ndavuze ngo ngiye kuzana injerekani ujye kuvoma. Ati nongera kuvugana nawe niba utatu. Nari mbe ndaje nkuzanire injerekani. Iyo nsuka nari nyibagiwe. Yana ayo macuho yawe n'ubundi yanakura. Umugore nashatse noneho uyu nguyu. Nakase umutwe pe. Kagira uko kagiye n'imitego. Ewe data we. Abaye naracunze neza pe. Mana yanjye. Sha. Madamu wanjye igicucu nashatse kizana ku gasi wehe. Ati injerekani ujye kuvoma. Aka kanakomera kuko kiranayizanye igicucu. Ujye kuvoma. Umva barirengera ntabwo Ugaruke kuvoma. hano wavuye kuvoma. Ugiye he mu bandi bagabo? Natajyayo. Zasya mvome, ntabwo ngiye nanjye kuvoma. Ndagiye. Ntabwo ngiye kuvoma. Ngaruke nsange n'amazi ahari. Usange n'amazi hari, ni umukozi wawe. Utaba we. Ko nakuzanye muri uru rugo. Niwe wanzanye? Wowe bwasanga nanjye wakuzanye. So nyine. Ushobora kuba ari njye ahubwo wakuzanye, wowe wari uzi ko wazanye umugore. Ariko ushobora kuri umugabo nkaba nabizi. Ndiwe nyine. Mva mugore, fata ikijerekani igisubizo. Fata ujye kuvoma. Najya kuvoma wicaye aha ngaha. Uravoma niko nkubwiye. Nahinze. Ego. Isuka narayikura kugira ngo wemere ukuntu mfite imbaraga, none uri kuvuga ngo ngengwa. Jya kuvoma nyine uzane duteke. Uvuze ngo fata ikijerekani cyawe, njye ntabwo njya kuvoma. Ndakubwiye ngo jya kuvoma. Wa mugore wawe ugize Nze ndaje inshinzi ku nkwereke. gasaka. Nze ndaje nkwereke. Ugiye he? Madamu, reka njye kuvoma.